Ndashaka umbwira bene icyo wari urimo. Ibiki? Ndakubaza, ino cyari kikuzanye hariya ku kazi? Icyari kizanye se kirakureba? Ubu niyo mpamvu uje umbangatana ukanjugunya ahangaha? Ariko reka nkubaze kandi umbwize ukuri: iyo ugiye gukora ikintu urabanza ugatekereza cyangwa urabanza ugakora ugatekereza nyuma? Eh? Ubu ni ukuvuga ngo ubwo rero wari uvuye ahangaha umuhanda diridiri, uraza no mu kazi ngo uje kubaza niba duhembwa cyangwa niba tudahembwa? Nyine. Cyo kikuzanye? Cyane cyane cyane, wumvise neza. Ngomba kumenya impamvu iteka ryose usigaye ukora ntuhembwe. Mfite uburenganzira. Ariko se kuri ikigoryi? Indi ikigoryi? Nibwo nabona kuri ikigoryi pe. Indi ikigoryi? Njye yana ntabwo ndi ikigoryi. Kubera iki se ahubwo ntafite uburenganzira bwo kumenya impamvu ibyawe ku kazi bitagenda neza cyangwa bigenda neza? Winjije ahubwo, sibyo? Kuko niwe njiji y'umugore mumaze guhura nawe mu buzima bwanjye. Kuko uramutse uri umugore muzima, uri kumva, ntabwo wakwifata ngo uhaguruke uze mu kazi uje gusebya umugabo wawe uvuga ubusa nk'ubwo ari bukuzanye, uri Ese kumva? ubu ni njyewe njiji? Cyane rwose. Ubwo se ari njye, ari nawe, injiji ninde? Injiji ikora yandisa ntihembwe. Kandi njyewe ntabwo Nkoraho se? Ah, runkozeho, runkozeho, nta kibazo, runkozeho, runkozeho, ndahagaze, runkozeho.